Iyi niyo trip wajemo, Nyakiso? Papa, iyi ni chilling. Ni isomo tubanza kugira ngo tubanze tumenyane n'abantu tuzajyane tuziranye kugira Ni ngo- isomo mubanza kugira ngo mubanze mumenyane n'abantu? N'abantu tuzajyana, tubanze tumenyane nyine, dusabane, tuzajyane tuziranye. Ni isomo ryo kumenyana n'abantu, niko bimeze. Mwese murabyemeza? Abantu bari hano, hari n'umwe nzi? Nta n'umwe nzi, sibyo? Si tugiye kumenyana? Reka duciri. Abaginga. Birutse n'abanayizana, cyangwa muracyasetse? Ndebera nimba cyasetse. Umwe wese wasetse. Oya man, nimba harimo wasetse turasubiramo. Bose basetse. Nyakusa ntabwo yasetse. Nta muntu wasetse. Turabikora amakuru. Ni close up man, ntihagire useka babu. Wowe wasetse ko na cyagihe wasetse. Sinzi umuntu uzamukanye inzoga nayo irazamuka ko. Mwe murajya mwikiriza ngo ducirire. Papa Nyakusa ni umusirimu wanjye, uri kumva fure? Dr wamubwiye kuva kare nawe ngo aze. Igihe twahereye. Cyangwa akazi ki? Oya, imiziki irajyamo nyine. Ngire. Vamo, vamo. Tugiye guhera kuki? Umukobwa. Amwicara. Agiye kuza ahita yicaramo, amwicara. Subira aho wari uri. Egura amaso turebe. Ntabwo bigaragara, ntabwo twagiye. We continue, pick up. Oya, ntabwo utangira kuri telefone, ujya kuvuga ati cy'ubutaliyani. Cy'Ubutaliyani. Hari abantu bari kumbwira ngo uri mu Butaliyani, ngo usinze kuyigura, uyigura ariko oya, ngo se ba papa ntibajya basa. Pick up kuri motari w'umunyamurenge, sene ntibuka, action. Ariko mungire inama, hari abantu bandangiye inzu ya makeya mu Butaliyani, nka miliyoni nka 400 z'amayero, ubu nshya kuyigura. Tuyigura iyo ngiyo rwose. Ikibazo sanda kuramutsa Mariya za papa zihoraho. Baby, meze bite? Bite se? Ako ntago nishimye, ni byiza ariko ntago Mwese nishimye. wabaye igiceri. None se reba igihe twagutegereje, singa abashuti banjye bose reba Ntabwo ari nabahamagaye. njye, ni Bose motari, nabahamagaye. ni motari. Reba ni motari. Dore ni iki mfana abamotari? Sibyo nakubwiye fre, sibyo nakubwiye? Abantu mutega moto mwaragowe. Nayo ngiye kukohereza kabu, barambwira ngo wafashe moto rero. Wivuga nabi. Ntago njye aya bamotari, njyewe nicyo mfana. Ubu yagukatiye nese ntago wamurangiye neza. Nta murangi. None bitebye aba ari ifite icyecero ari he? Dore nguyu. Ari inyuma. Mota basi baguhe za suruduwiri, nta kindi nagukorera kuko n'ubundi usanzwe unywa ibiryogo. Bite byawe? Niba umuntu aguteze akakubwira igipangu, kuki utakimugezaho neza, ukabanza ukamukata nayica? Wivuga nabi Ariko ariko. Mana yanjye, mu mwanya yicare. Mota, reka nkubwize ukuri, ni ubwa mbere nawe ngiye gukubita umumotari rero, uko nkwishyura ndabanza ngukubite. Vuga nimero yawe. Nyakiso, iyi niyo trip wajemo? Mbere sibyo? Sasa rero. Norohewe. Naye ikibazo ahagurutsaga muri frame, nta kibazo. Nariribise ubwo ngiye gutangira. Mfata za boroza zo kumfata mu zuru rongeye. Ugiye guhagarara uhita wicara. Twagiye. Action. Action. Iyi niyo trip wajemo? Iyi niyo trip wambwiraga yo kuja? Iyo byeri ufashe ni ingagi, iryo tabi ufashe ni intare, kutavuga ari we mukuru. Wenda kuza. Wa mukobwa, wari ugiye kunyishyura amafaranga yanjye. None se njye ndamuzi. Karukani, Njye icara. ndakuzi. Icara, icara, hatagira umuntu unyeganyega, ubu nabakubita grenade mutazi aho ivuye. Ntabwo munzi neza. Chéri, uyu ni nde? Uyu ni umumotari umbyara. Muri make ni papa wawe. Uyu ni papa wawe? Ni umumotari umbyara, niko mbwiye. Iyi niyo trip waje mu Nyakiso? Iyi niyo trip wajemo? Iyi niyo trip, iyi niyo trip. Izi nizo nshuti mugendana? Umuntu yarikokoye akaguha buri kimwe cyose afite, ukananirwa. Papa, iyi bayita chilling. Ni isomo ribanza ribanziriza trip kugira ngo tubanze tumenyane, dusabane, tuzajyane mu rugendo tuziranye. Isomo baryita chilling, ngo ni iryo kumenyana. Yego. Iryo somo ndarikunze cyane. Upanyasa ni umusirimu, umusirimu ndamuzi. Wicare. Tako. Wari kumubwira akarakaza. Akagera mbere ahubwo. Murakoze cyane. Agashyikira Twumvikane. umwana we rwose. Mureke twumvikane, iryo somo ndarikunze cyane, ariko reka mbabwire akantu: si isomo ryo kumenyana. Hari ubwo munzi se? Ntago mwari munzi nanjye. Noneho reka nciringe, noneho mba mbabwire, reka duciringe twese tumenyane muri ubu buryo. Rwose barebe ugiye mbere. Njye ndamuzi. Reka dufate na close up ya cameraman. Ari kuvuga ngo njye ndamuzi. Bambwiye ngo ufata abantu mu Ngo mazuru. ninde ngo ndi gushaka kwiga kamera? Ngafata abantu mu mazuru. Arashaka kwiga kamera, afata ahantu mu mazuru. Mu kanya uraje ugaragaze n'ibimwira byabo. Hari igihe ubwoya buba bwinshi, ukajya ubona bwabaye nk'ikimwira. Twagiye. Yewe yewe yewe, rupe rupe rupe. Mukanda se. Wowe suspicious yawe. Kumukeka nyine tu ukimba. Irahurira no kuri Uri kumufata? yiwe. Eh, nabi. Nanjye kamufashe gusa. Bagiye. Ubwo njye ndaba nibara gusa njye ndi umumotari. Ya. Icyo ngiye gukora nyine kumenya ko nyine yari Uri kujya umurya inzara. Twagiye. Pick up. Action. Ako se umumotari ntabwo wamurangiye neza? Namubwiye. None se bite byaragenda anyura ku ruhande? Abamotari nta bwenge bagira. Moto ye Yewe, yari uyu mumotari yagize tubuze ikibazo. Yari yagize ikibazo. Kuki agendesha nta autorisation agira? Kuki agendesha urumoto rudafite ibyangombwa, rutujuje ubuziranenge? Ubusa kwishe yambwira iki? Icara hano kwanza, icara hano nganire. Oya frère, reka nkubwize ukuri, njyewe ndashaka guca agasuzuguro. Icara hano ndaje. Moto sinkunda gukubita moto, ariko wenda gukubita mbere yuko nkwishyura ndabanza ngukubita. Uretse uvuga ni Nyaxo. Ubwo ni wowe ugiye kuvuga so njye nicaye. Haguruka, ugiye kumwishyura. Eh, twagiye. Action. Njye ndagukubita. Nyaxo, iyi niyo trip wajemo. Amafaranga yanjye yose n'ahangaza agenda utavuga we mukuru. Wenda kuzi moto. Wa mukobwa we, wari ugiye kunyishyura mu mafaranga yanjye. Njye ndakuzi. Wari ugiye kunyishyura mu mafaranga yanjye. Njye ndakuzi. Iyi niyo trip. Eh? Icara hano, garuka kuraje. Njye ndakuzi. Utavuga ari we mukuru. Niwe ubanza kuvuga aramureba. Kutavuga ari we mukuru. Wenda kuzi moto. Yajya mbona ubuzima bwumvikana mu kintu. Kari funny, kari very kari za senge z'iwacu hakurya duturuka. Iyi moto bayishyiremo. Aya ntabwo iyo yajyamo, ariko ni nziza. Uzi kuwutesa muri muhana amagambo kugira ngo bimere neza. Akantu gato si wowe ahubwo si dukeneye umukobwa w'umutima. Ikintu wishimiye ni uko ibyo twavuze dukoze. Oya, man, ntabishoboye, ntiyajya areba ibintu byose.